tariki abyiruka ubaza uyu mwaka wa 2017 nibwo Nyirasafari Nyensi yagombaga kwambikana impeta n'umukunzi we Eric. Nyamara ubwo bukwe bwabo kugeza ubu bwamaze kuzamo kidobya, ndetse bigaragara yuko bwapfuye bugomba kuzimurwa cyangwa se bukazashakirwa ikindi gihe, kubera impamvu z'uko umugabo witwa Bernard Nziza wari warasezeranye na Nyirasafari Agnes yaje gutangaza yuko uyu mugore yamuhemukiye. Ibintu byatangajwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, ibintu bitakunze kuvugwaho rumwe. Uyu Nziza Bernard cyangwa se Ben Nziza nkuko akunda kwiyita ku mbuga nkoranyambaga, byatangiye asakaza ku mbuga nkoranyambaga amafoto ari kumwe n'uyu mukobwa, avuga ko basezeranye imbere y'amategeko ariko akaba agiye gusezerana n'undi bagifitanye isezerano. Ni ibintu abantu batakomeje kuvugaho rumwe, bamwe bakikira uyu musore bavuga yuko yaba yararenganye. Ariko kuko hagaragaye uruhande gusa rwa Bernard Nziza, ikinyamakuru kwezi.com cyashatse kumenya ukuri maze cyegera n'undi ruhande, tugirana ikiganiro kirambuye na Agnes Nyirasafari. Yasobanuye iby'agahinda afite ndetse na kitobya yaje mu bukwe bwe, asobanura uburyo byaje kugira ngo basezerane, uko basezeranye, uburyo byagenze kugira ngo amasezerano yabo ateshwe agaciro, ndetse n'ibindi bitandukanye. Hanyuma Agnes, harimo kuvuga ibintu byinshi muri iyi minsi. Umugabo witwa Ben Nziza cyangwa se Bernard, nk'uko numvise amazina ye bwite yitwa Bernard, avuga yuko ugiye gukora ubukwe nyamara ngo uri umugore w'isezerano. Kugeza ubu byifashe gute? Watubwira muri makeya, ese koko ibyawe na Bernard bihagaze gute? Nibyo koko ayo makuru arimo aratangazwa ku mbuga nkoranyambaga. Bernard twaramenyanye, tumva twaramenyanye nko mu 2012. Noneho ansaba yuko twaba inshuti tukanabana. Mu bigeze aho ahamagara famiye yanjye, ariko rwose tumaze nk'ukwezi tumwe tumenyanye cyangwa amezi abiri, akajya ashyira kuri puresha njya kubwira famiye ko tuziranye. Mbona arastresinga cyane, ndabibabwira, mbibwira musaza wanjye mukuru, arambwira ati uwo muntu ntazi, tutazi, nabanza ze tumubone tumumenye, hanyuma amagahunda yandi y'amaseremoni akomeze. Nuko ndabimubwira, arambwira ati rero ukuntu ibintu bimeze by'i Burayi, kugira ngo mbashe kuza gukora amaseremoni yose, dote, civile, mariage, ngomba kuba mfite certifica, kandi iyo certifica iboneka Uganda, turazishaka zikaboneka, bashiki bacu nabo nizo bagenderaho, akambwira ko ari seritifika idufasha kubona viza. Hanyuma viza yamara kuboneka, akaza mu Rwanda agakora ibyo asabwa byose. Ubwo iyo seritifika yakomeje yinyumvisha cyane, ariko numva n'abandi niyo bagenderaho n'abashiki be niyo babajyaniraho ikabafasha, ndavuga nta kibazo. Yaje kujya kubishaka Uganda, nibyo koko nagiyeyo ndanagisinya, ariko nza gutangazwa n'uko cyitwa acte de mariage. Bimenya narangije gusinya, nyuma ndanamubaza ese ko mbona banyambitse impeta ebyiri hano mu ntoki zombi, izo mpeta zirasobanura iki? Ni mu rusengero, ni mu murenge, cyangwa bimeze gute? Arambwira ngo hano Uganda uhitamo amasezerano ushaka, ariya niyo twari twahisemo. Nuko amaze kubona certifica nk'uko yari yarayikeneye aragenda. Ubwo hari muhe mwaka? Hari mu 2012, niba ntibeshye, cyangwa se 2013. Noneho arigendera, abaye akimara kubona iyo certifica, ntabwo nigeze ngira amahoro.
yakomeje kujya ampressinga umutima ambwira amagambo mabi ku buryo muri iyo minsi hari n'ubukwe bwa mushiki we bwari buhari mushiki we yanantumira ati uzaze mu bukwe bwanjye noneho Bernard aranteruriza cyane arambwira ngo nuramuka ngo ugiyeyo ngo ubwo busuru n'ubwo buguru bazabisongore ubwo se ngo urukwiruka nka ngujya hehe ngo urukujya kwibonekeza mu biki aranstressinga ubukwe mbuvamo sinanabujyamo famiye yampamagara ikambaza ese ko utaje mu bukwe nkababwira ntago nabonetse nari mfite examen ubwo rero kubera ko aribwo nari ndimo kurangiza kwiga nyine ndavuga nti ndi gushaka examen nindi gukora examen y'akazi ibyo nyine birarangira Bernard akomeza kuzajya ambwira amagambo mabi aza kugera ubwo ambwira ati genda ugiye Uganda ujye gushaka visa visa numara kuyibona noneho amaseremoni arakomeza bazaduha wenda visa y'iminsi 30 hanyuma iyo minsi 30 haba harimo umwanya wo kwitegura ku buryo civile na rejie byaba birangiye nuko ndagenda njya Uganda yambaye nimero ya telefone nsanga abantu mbagenda mbakurikiye mbona ninjiye ahantu muri ofisi ka ofisi gatoya kicayemo abagabo bagera nko kuri 5-6 nuko barambwira bati visa ubu tugiye kuyiguha kuko bari bavuganye na Bernard dutu telefone bari bahanye amagahunda yose ati visa ariko kugira tuyiguhe bahitera muri pasiporo hanyuma pasiporo kugira nayo uyibone ni uko uri bube ufite irangamuntu nababwira nti okay ubu icyo gihe numvishije ntazi ibiri kuba bankorera irangamuntu ngira ngo ndanayifite hano niba nayibereka iri ku mazina atari ayanjye bayandikaho Safari Agnes hanyuma barayimpa bamaze kuyimpa barambwira bati rero turabashaka kugukorera ibipapuro bikujyana gukora ubushaka visa muri immigration nuko ngeze muri babuzuza ibipapuro bahindagura amazina nayo y'ababyeyi banjye bahindagura ibintu byinshi ibipapuro ngibi hano ndabifite ntabwo nabisize hanyuma amazina y'ababyeyi barayahindura nuko ndagenda njya muri immigration ngeze muri immigration barambwira bati rero kugira tuguhe passport nuko uri buduhe ibyangombwa byose byo mu Rwanda ufite nta na kimwe usigaranye ni ukuvuga ko ngo kugira ngo bisobanuke neza wagiye muri immigration ya Uganda ndetse uhabwa n'irangamuntu ukorerwa n'irangamuntu nk'umugande umugandekazi njya muri immigration ya Uganda hageze barambwira ati ibyangombwa byose ugomba kubiduha by'ubunyarwanda nta na kimwe usigaranye kugira ngo bitadukoraho nawe bikagukoraho ndababwira nti hoya ikintu kiri butume mbahereza irangamuntu yanjye pasiporo nayo mfite ngira ngo nayo mfite na permi n'ikarita y'ishuri ndabwira ntabwo nabibaha iyo dosiye nimuyireke iyo pasiporo yanyu nimuyigumane bahita baranarakara cyane barababara ndigendera ndasohoka mva muri immigration ndagenda nuko ngeze hanze ba bantu barankubikira ariko umwe anyura hano ndakunyura aho bose baratatana sigara n'umwe umwe wari usigaye ndamubaza wambwira ukuntu nagera kuri Trinity yaranga ngo ntahaze noneho mbwira umumotari baba bazi n'ikinyarwanda umumotari angeza kuri Trinity mutangaruka mu Rwanda ariko icyo gihe nahise mbona ko ari nk'ubwesukuro cyangwa icyo gihe ubwo ni ryari muri 2014 turi nko muri 2014 tibaza twa twanatangiye icyunamo uwo munsi hanyuma ndavuga nti aba bantu bashobora kuba ari abajura cyangwa se uyu muhungu nk'ukuntu amaze iminsi astressinga antesha umutwe ambwira amagambo akomeye wabona koko agiye kunta i Burayi ukabona ngiye kurindagirirayo avuga ndeka mbyihorere nuko nsubire mu Rwanda ngeze mu Rwanda nyine ndabimubwira turanabipfa cyane
arantuka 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 nuko arambwira ati n'ubundi udukobwa two kwa Pilato niko twabaye ubundi nanakuza na hano nkagushyira hehe n'ushaka kugumaho njyewe icyo nkoze ndakuziritse uzibeshye wiziture iki gipapuro kirampagije kizatuma mbona amafaranga ngo amafaranga babona yo uvuga ngo kuko ugira umuntu ufasha muri Afurika cyangwa ko ufite umugore muri Afurika ubundi arambwira ati n'ubundi na nationalite nzayibona nibibeshya gatoya ukivumbura cyangwa ukinyagambura birakureba ngenze ndankora vengeance data nihimura ku muryango wawe nihimure ku gihugu na nihimure ku bintu byinshi igihugu cyankoreye cyanyirukanseho gishaka kumfunga kakukereka ko nkakereka ko nkiriho igihe cyose nzabona nationalite warashatse utarashatse icyo gihe nzahita nkora vengeance ati na data yaguye muri gereza nta bwoba mfite nuko ndamwihorera nyine umva ko yakoze ibintu byo kubanza kubabaza umutima wanjye numva umutima urababaye nanjye mpita ngambira mu mutima yuko isezerano ari ubumuntu isezerano si ibipapuro isezerano ni ubumuntu ni ukuba dabore ufite ubumuntu kuko nararebye numva amagambo avuga ukuntu atukana kabona nta kinyabupfura kirimo bigera noneho ndibaza ese ni umuntu ni umunyarwanda ese ni umuntu ese ni igiki numva biranyobeye nanagenda ubwo ntiyazajya avuga ntiyazajya amvugisha nyine uko amvugishije ari ukunuka arantuka akajya ahora ntuka ibitutsi bibi gusa hanyuma wenda aho ngaho kugira ngo bise nk'ibisobanuka neza amasezerano wavuga ko mwasezeranye ubusanzwe kuko tubizi mu Rwanda abantu basezerana ku biro by'umurenge cyangwa se basezeranira mu mahanga bagasezerana kuri ambasade y'u Rwanda muri icyo gihugu muri Uganda bavuga ko ariho mwasezeraniye muri ambasade oya ntabwo ari muri ambasade nabonye ari ahantu hameze nka ka office gutya haza abantu benshi baje kugama ngira ngo ni nayo mafoto agaragara abantu bari baje kugama nta ambasade nabonye kuko nanjye naramubaje ese hano ni mu murenge ni mu rusengero ko banyamitse impeta ateye amasezerano hano hitamo niko bigenda ni ukuba ko mwasezeranye nk'aho we ari umugande ushatse umunyarwandakazi nabankubeshye ntabwo bisobanukirwa ntabwo ngeze bisobanukirwa nabibonye gutyo ntabwo nabisobanukiwe ariko nk'uko tuzi mu Rwanda iyo umuntu asezerana wenda nubwo buri gihugu kigira umuco wacyo cyangwa uburyo gikoramo ibintu byacyo iyo mu Rwanda abantu basezerana habamo wenda kurahira imbere y'ibendera icyo gihe wenda batunyuramo muri makeya icyakozwe ni iki icyakozwe nabonye hari Bible eshatu hari Bibiliya ntagatifu Bibiliya yera n'Ikorowani nibyo nabonye ibyo byari bihari ubwo urumva ibyo ari byose bari bari abanyamahanga ntabikoze ni imihango yabaye mu Cyongereza mu Kigande mu Kinyarwanda byari bimeze gute ni imihango yabaye mu buryo bubiri hari byanditse mu Kigande hari n'ibyanditse mu Cyongereza ariko nta nubwo nari nazi n'Icyongereza cyane ku buryo navuga ngo narabyumvaga cyangwa nabwo wari umuhango just wenda tugeze icyo gihe tuvuye guhera muri 2014 kugeza muri 2017 hashize imyaka itatu umubano wawe na Bernard wari umeze gute muri iyo myaka ntabwo twigeze tugira umubano mwiza nyuma y'aho amariye kubona iriya seritifika yahise atangira kuzajya ambwira amagambo mabi umuntu hari igihe umuntu agushoka akajya kubwira amagambo yo kugushoka ibyo yagiye ambwira byinshi ntukuba ntanabivuga bitandukanye hanyuma avuga yuko yakuriye ishuri guhera muri 2012 kugera muri 2016 ukaguhaga amafaranga mbese anavuga yuko mu buhemu wamukoreye ariko yakuriye ishuri akakugokera akaguha amafaranga menshi ibyo byabayeho ntabwo byigeze bibaho
ntabwo yigeze anyishyurira twanamenyenyerega naniga niga nageze mu wa gatatu wo muri kaminuza ntabwo yigeze anyishyurira nishyuriwe n'abazungu banjye n'ababyeyi banjye bankunda iyi ni famiye yabo baheruka ino rwose nibo banyishyuriye sinzi niba wareba nawe batashyeje bari baje muri gahunda yo kunsura baje muri gahunda yo kureba ubukwe uko bumeze marasoma hahise hikubitamo uyu Bernard ahita atanga biriya mwabonye ku mbuga abo nari nibo babyeyi banjye banyishyuriye n'imiryango yabo ntabwo yigeze anyishyurira habe namba narize ndangiza kaminuza aba aribo bandi inyuma aribo banyishyurira mu nyuma muri Janvier 2015 banyishyura masters muri Mount Kenya ambwira ati wize neza ntabwo wadukojeje isoni komeza wige kuzagira ubwo uzumva kwiga hari aho ubigejeje nibo bonyine banyishyuriye ntabanzi avuga yuko yohereje inkwano y'amayero 1000 ni nk'amafaranga y'u Rwanda akabakaba miliyoni ibyo byo byabayeho kereka niba ari amacaji bamucajinze ariko amafaranga numva narabonye yiyohereje avuga ngo ni inkwano yayitaga inkwano byari 1826 niyo nabashije kwakira mu ntoki ku buryo no mu rugo banje kwanga kuyakira baravuga aya mafaranga adafite icyo avuze kandi uyu muhungu nawe atesha akomeza gutesha abantu umutwe tumva twayihorera musaba ko twayamusubiza bayanze arambwira ngo hoya ngo ni ubu yabitse kugera aka kanya amafaranga arabitse nta hantu yagiye arahari aho yagiye aracyahari ariko hari impapuro yerekana avuga yuko ari yagiye kohereza amafaranga mu bihe bitandukanye ni nk'uko umuntu mwaba mukundana akakubwira ati reka nkwihere 50 euro nawe uzibonye uri inshuti yanjye ubuse umuntu w'inshuti yanjye yabura yampa amafaranga nkayanga ariko nta kindi kintu yari agamije ntabwo yari ayo kwishyura inzu nabaga muri famiye ntabwo yari ayo kurya nararyaga mu rugo ntabwo na just ni amafaranga y'uko umuntu yakwihera kubera ko akukunda ayo ngayo narayabonye ariko ari n'ayandi yagiye anyuraho nk'abakorege be babyaye abakorege be bashingiwe gushyira mama we abazakibuye iyo ni transaction ariko yambwiraga ko iyo transaction hari ikizamufasha ngo imufasha kwereka abazungu yuko afite umuntu muri Afurika afasha numva nicyo kintu yambwiye izo transaction ngo ziramufasha ngo akomeze azerekana mu Bubiligi kugira ngo bamuhe nationality cyangwa bamufashe no mu bundi buryo bwose bushoboka ubwo ayo ni amagambo nayo yagendaga avuga wenda ashobora kuba ataramenye ko yayavuze cyangwa ko byagenze gute hanyuma ibi byose bibaye witegura ubukwe ku itariki ebyiri z'ukwezi tugiye kwinjiramo kwa 12 kugeza ubu iyo umurenge cyangwa se n'undi muntu wari n'umuntu ku giti cye aramutse amenye yuko umuntu runaka afite isezerano afite uburenganzira bwo kubitambamira kugira ngo batazasezerana unakomeje yuko ababyeyi bawe bakuriye ishuri bari baje kureba aho ubukwe bugeze bakabona kugeza ubu imihango y'ubukwe ibyitegurira akomeje bwarahagaze bimeze gute imyiteguro y'ubukwe dututerefasi irimo ikibazo ntabwo twakomeza kwitegura muri iyi gahunda imeze gutya ahubwo ubwo numvaga icyakurikiraho ni iriya anniversaire ya iriya certifica kuko uvuga divorce kubera uko uba warabanye n'umuntu ariko yewe ntabwo mwabanye ni anniversaire ubwo niyo igiye gukurikiraho aho kugira ngo mvuge urabona dote dushobora kuyikora turabyemerewe ariko nta kintu yabimariye byaba byiza rero ni byose umuntu abikoze neza mu mucyo kandi nyuma nta kintu bitwaye ariko ibyo bibaye habura igihe kitageze ku byumweru 2 kugira ngo ubukwe bube
ibyo byose hari imyiteguro yari yarakozwe nta gihombo biri kuguteza na famiye biraduteza igihombo ariko kubera ko ari vengeance y'uyu muhungu nk'uko yabyifuje nakomeza kore revenge nta kibazo ubwo we biramugirira umumaro ariko twebwe nta mumaro bidufitiye twariteguye twa twaratangiye kwitegura ariko nubundi ntacyo ibingibi birangiye vuba nubundi imihango y'ubukwe yakomeza Eric ari kubyakira gute nk'umuntu rero witeguye kwambika impeta Eric ni umwana mwiza cyane Eric nta kibazo afite cyane ko tujya kumenyana narabimubwiye ndamubwira ngo hari umuhungu wanshyizeho wansiziritse ku katsi twasezeranye muri 2012 ngira ngo niba nibuka neza hanyuma muri 2014 yari yarangije kugenda hanyuma Eric tumenyana nko muri 2015 ariko urukundo twarutangiye muri janvier 2016 narabimubwiye arambwira ati rero izo kese njyewe ndazizi z'abantu bajya i Burayi baba bashaka certifika iyo bayibonye ntabwo bongera kugaruka inyuma ngo barebe umuntu basize ndumva ntabiha agaciro kuko ibingibi byanakuzirika n'imyaka 10, 20 ushobora no kugera no mu myaka 50 ukimutegereje kandi niwe nk'uko yabikubwiye kuko nabibwiye Eric ndamubwiye yarambwiye ngo we i Burayi ntibanubaka ntango zihaba bagenda bibyarira ngo kuko niyo urugo ruhari bashaka ukuntu bakora divorce kuko iyo bakoze ngo divorce ibyo nibyo yambwiye ahita haboneka imiryango myinshi ibyo basapotinga aho kugira ngo ugire urugo wakwifuza ku divorce so Eric arambwira ati ndumva yaba aguhemukiye nta nubwo twabiha agaciro naramuka abonetse tuzabimusobanurira nanaza tuzamusubiza amafaranga iyo yaguhaye iyo y'impano ariko agukure ku kazi areke gukomeza kuzitira kandi koko aho byari bigeze wabonaga ko yanzitiye atagishaka kuboneka ahubwo antuka agatuka famiye yanjye agatuka umuryango wanjye ahantu hose akaba tukibaza icyo byageze turibaza se ni muzima musabye ni iki mbese bibira tuyobera nyine hanyuma ariko nkurikije uburyo wenda mwadusobanurira uburyo mwasezeranyemo ntabwo mwasezeranye imbere y'amategeko y'u Rwanda mwasezeranye ngira ngo wenda we nk'umugande sizina ufite ubwene gihugu bwa Uganda icyo muteganya kugira ngo mwanire ibyo ngibyo murateganya kubikorera hano wenda bakabafasha murateganya kujya muri Uganda aho mwakorewe ayo masezerano murateganya kubikora aho iki ndibaza tutarakoze amasezerano ari umugande nanjye ndi umugande cyakora yabaye Uganda ho imyaka yambwiye ko yabaye Uganda imyaka 3 ariko ibyo byose yagiye abimbwira nyuma ya certifika pero atari yabona certifika nta kintu yambwiraga yambwiye ko yamaze imyaka 3 Uganda yavuye mu Rwanda bari 2005 niba ari 2004 mu gihe cya gacaca agenda mara igihe Uganda niba rero navuga ko afite ubwenegihugu bwa Uganda nta icyo cyo nta kintu mbizi niba twaranasezeranye nk'abagande ntago mbizi nta gihamya mfite ntago mbizi kuko singeze mba na Uganda ariko wenda mushobora kuba mwarasezeranye nk'aho wari umugande wari umunyarwandakazi ariko mugasezerana muri Uganda agira ngo icyo gihe inkiko zo muri Uganda n'ubundi nizo zazatesha agaciro amasezerano yanyu ibyo ndumva ari we wabimenye njye ntago mbizi ntabwo mbizi ukuntu twasezeranye niba twarasezeranye ari umugande niba twarasezeranye nyari iki ese uwo muherukana amaso ku yandi ryari mperuka kumubona nko muri 2014 nibwo mperuka kumubona nibwo mperuka kumubona ariko nabwo yaraje Uganda nabwo arahatinda ariko njye ntabwo nabashije kubana ndi kumwe nawe nagiye mbona afite comportement zidasanzwe umuntu ntabwo waba uri kumwe nawe ngo agutuke agire gute kandi waje kumusuhuza akagutuka nzi ukuntu namubonye nabonye ari umuntu udafite ubumuntu ntabwo namubonyemo
mpamvu na nanavuga ati rwose abantu baba bashaka no gutwara abana hanze babigabanye kuko wamenye umutima baba bafite ariko kuki niki wamusaba nta kindi namusaba uretse kwanira iyo acte de mariage aramutse avuze yuko hari amafaranga yakoherereje wenda nayo yaguhaye ayita impano akifuza yuko abisubizwa kugira ngo yanire mariage wabikoraho iki kubera ko n'ubundi ibyo yabikoze nta bimusabye yambwiraga ko yari certificat de mariage ibimuhesha ndumva njyewe n'ubundi ntayo namusubiza kunyishyurira ntigeze anyishyurira ayo mafaranga yayampaga nk'uko n'undi muntu w'inshuti yawe yaguha amafaranga ikindi kandi ntabwo ari menshi kuko nasomye ku binyamakuru mbona iyo ari 20 million ubuze kuva nanavuka ubu narazikonsomye uretse ize zo mu myaka arayita 5 ariko nta myaka 5 irimo 5 ntayirimo kuko iyo 5 niyo yagiye niyo yagiyemo atabonekagamo ariko ntabwo ayo mafaranga na mu magambo make Bernard kuva mwamenyana na kuva mwamenyana mukanakundana ntabwo aragera mu Rwanda kuri icyo gihe rimwe nibwo numvise ko yageze mu Rwanda nabwo sinzi uko yarujemo cyakora ni famiye yabimbwiye famiye yarabimbwiye iri mu Bubiligi afite famiye mu Bubiligi nini cyane barambwira bati Bernard yaje mu Rwanda ariko anyicira ijisho arambwira ati haga imigambi mugenza mbese ni imigambi y'incakura umenye ubwenge kandi bayi ndagiye ntabwo tuzongera kuvugana Justin niko byagenze wabikubwiye ni no mu muryango we mu muryango we ntabwo namuvuga arambwira ati kandi bayi ndagiye ntabwo uzongera kumbona kuko ndabona ishyamba atari ryera okay ndavuga Bernard ubwo ari mu Rwanda ni sawa mbaza mukuru uri hano mu gihugu twari tuziranye nawe arambwira ati nta byazi ntabwo abizi ahubwo yaje kwigaragaza niba hari hashize icyumweru kimwe niba ari 2 ari hano mu gihugu ariko nyuma arampamagara arambwira ati njyewe ndashaka kukubona amaso ku yandi arambwira nti kubera ukuntu watortiriye umutima wanjye ukantukira na famiye ukanteza famiye yanjye ukanteza na famiye yawe ndifuza kukubona njyewe nawe turi kumwe n'izo famiye zombi zitwunge dushake igisubizo hamwe nibiba ngombwa dutandukane nibiba ngombwa tugumane arambwira ngo nta divorce nshaka nta mafaranga nshaka nta muryango n'umwe nkeneye kubona imbere yanjye uwo nkeneye kubona njye nawe twenyine nibuka ko umufamiliye we yambwiye ati ube maso kandi umenye ubwenge kuko afite umugambi w'incakura numva ibyo nabyo mbihuje n'ukuntu ashaka kumbona njyenyine ndamubwira nti niba nshaka njyenyine ntabwo uri bumbona akajya ntuka ndamubwira nti rero nukomeza kuntukira kuri telefoni ndakujyana muri CID maze kumbwira ko ndi bumujyane muri CID sinongeye kumubona sinamenye uko yagiye sinamenye n'uko byarangiye n'uko byagenze mu magambo makeya nta Bernard na Agnes bigeze babonanira mu Rwanda inshuro n'imwe habe n'imwe nta n'imwe nta n'imwe urakoze cyane ku kiganiro tugiranye urakoze cyane